basuhuje bakunzi ba radio na televiziyo ikamba ikigaragara cyo nuko aho FPR yanitse bitava bose buri wese yagombye kuba ari kuyibona muri kino gihe reka rero mpe n'abandi nabo bagira icyo babivugaho ibyo twavuga ni byinshi murakoze urakoze cyane Tarisisi kutunyuriramo muri makeya ibintu birimo gutuma FPR irimo kurwara muzunga muri iyi minsi ndetse n'ibi ngibi urimo utubwiye bya Amerika n'ibyo byose erega ni nacyo twibazaga kenshi abantu bari muri opposition twibaza ariko iyi Amerika ubundi yapfuye amaso ibi turimo kuvuga bitwahereye kera tuvuga ntibibona impamvu rero FPR yarwara muzunga ni ukubona noneho bayifesinga mu maso cya kihu yari yarakinze rya kote yari yarakinze ahantu mu bitugu by'abantu rya kote ryo kuvuga ati rero hano mu Rwanda murabizi mwa bantu mwe habaye jenoside mujye mwitonda ibyo muvuga byose kandi iyo jenoside iba mwari mureba mwararebaga bamwe mu muriri indege murigendera ntimukatuvugeho ibyo tuba turimo tuhanganye n'abajenosideri ibyo bintu byataye agaciro nta kintu bikivuze FPR irabivuga abazungu bakareba ku ruhande bakirebera hirya bakavuga batari kugiye batubeshyeye ko twabimenye ibyo ahubwo ko ari wowe wica abantu ko ari wowe umara abantu ko twakomeje kwica amaso tukabyihorera uyu munsi kuba amahanga akuyeho igihu biriya bintu ntabwo ari ukuvuga ko babibonye uyu munsi byari mu kabati bibitse ubwo kandi mwibuke ko hari indi ntorezo ihagaze hejuru ya FPR yitwa mapping report. Mapping report ihagaze hariya agatsiko kavuga kati ibi bintu turimo ejo bundi Denis Mukwege nawe ntabwo aboroheye Dr. Denis Mukwege nawe aravuga ati byanze bikunze urukiko rugomba gutangira ruzacira imanza aba bantu baheguye abakongomani bagahekura abanyarwanda bagahekura abarundi bagahekura iyo ntorezo nanone ku bitugu bya FPR ringaniye ijambo ni ryawe watubwira mu ncamakeya wowe nawe ibyo ubona bituma abantu FPR irwara muzunga mu gihe yari imaze iminsi yarishyize hejuru birirwa baririmba ngo ndandambara yandera ubwoba wowe ni ibiki ubona muri iki gihe byatuma FPR irwara muzunga njyewe ntabwo mbona ko yarwaye muzunga njye mbona ahubwo iri gukambakamba yaramaze kwitura hasi impamvu ni iyihe nsigaye nibera mu ndirimbo nkumva nabyo yaratsinzwe igihugu kibereye mu muhanda cyabuze ugitorwa mu kanya rero impamvu wabonye ndi direct hari na hari umwana uri hano hirya yari aravuga ngo amange tengete ariho aravuga ngo ngibya yezu ngibya FPR amange tengete ubujura bwayo bwose amange tengete uburozi bwayo bwose amange tengete ubeshi bwabo bwose amange tengete twagize na byabo byose amange tengete yarabashobeye uwo mwana acanye ku maso di uzamuzana dusuhuze amaze no kumenya ko igitsina nacyo cyabaye amange tengete kuri FPR umva FPR ntaho ihagaze ni uko mbishyize mu biganiro ariko ibyo mvuze byose yari bimwe mu ntwaro n'ibyo jazwaye avuze uburozi ubusambanyi ruswa yawe y'igitsina ubujura uburozi ibyo byose byari intwaro byagejeje ahantu aho yageraga hose n'icyo kintu yakoreshaga n'ububeshyi Tarisisi rero amaze ubanza ngo no muri togamu ibyo bitsina byabo byaravuze isoko koko mana yanjye nacyo gihombo bafite twarabwiye abagore bari barabuze abagabo muri cyogamu zareba nta muntu n'umwe wagiye adafite umugore ariko nabonye uwirebesha atyo ukuntu njyewe ntashobora wa wundi yari afite ubwoba kuko nyir'ubutaka yari ari inyuma yari baramurebe yari yamwitwariye ibintu twakoze ibintu twagaragaje ni ukuvuga ngo bavaga hariya bagiye bariye za jundami nta muntu n'umwe muri cyogamu wagiye adafite umugore kuko ibyo bintu byose byajyaga bidusenya baragendaga bakabatamika ibyo bagize bakabakorera bya bindi n'urugero nigeze kureka kukubwira mu kiganiro twakoze nta wa muhehezi utugejeje ahangaha yageze iwe mu rugo umugore ikiganiro burya yarakibonye ntabwo nshaka kubijya kure birasakuza munyabagishe menya bizi ho gato yahise akora divorce n'umugore
atarongora bubavu byo nabyo nakaganira tuzagakura barabizi ibyo dukora barabizi hanyuma rero reka ngarukira aho guzangira mbabwira ngo ibyo dukora byose bigira umusaruro ruswa igitsina cya FPR agahundi gifite basubize amapantaro magutiya yabo byarangiye uburozi bwabo bwose abajya mu kabari bazapfa niba badafite amafaranga yo kugurira ngo bajye mu nzu zabo ngo banywe bazapfa abo sindi kumwe nabo ariko rero dusubiye inyuma muri rusange FPR yewe yapfuye muri 2011 hafi aho ndumva ari muri icyo gihe yikoreza abantu duseke hariya niba yapfuye neza neza iraseba neza neza itangiye kuvuga ngo ikirindi irakomeza iragikomeza aribwo nyine bamaze kuvuga ba Karugarama bakubise inyundo harimo n'abagore babakoreraga bari muri za ministre bo simbavuga nabo barahunze bari inshuti zanjye ntacyo mfite nakongera ku bijyanye na FPA twarayikubise twarayurije twayirishije amagute yabande isigaye ikubita ku muryango igasanga hari ingufuri yari inshuti muri Tanzania nibo bayihetse bayishyira hariya hasigaye hatuwambaye mu Burundi hatuwambaye barajya gushakaho imishyikirano agasanga harafunze n'ikimenyimenyi uyu munsi amanyanga yajyaga akorerwa mu Rwanda bagiye hariya basigaye bashyizeho imyugari ntaho bajya Congo irabananiye Uganda nawe nuko nta mwana ukubita nyina ngo amuvane mu nzu apfundikira hari nabihari FPR iriho irasaza imigeri irasasa imigeri ikindi gikomeje ufite ndi kugenda mbereka ngo aho yirataga hose harafunze ahakomeye cyane rero ni hehe ni mu baturage b'u Rwanda abaturage bariye umwana baturasiba video ati nyisibye nkande ati ndayigusimbye nka ngufunga ati unsibishije nkande he ba safari yubahwe barazamutse n'abandi barazamutse n'abanyarwanda barazamutse abacuruzi bagataru barahagurutse abanyerondo nabo barahagurutse abantu bose bati turasenya isoko bati muradutsindaho twese bivuga ngo revolution yo muri mirongo ingahe yagarutse de contre révolution turabashyira hasi revolution yacu yaharaniwe n'abanyarwanda bakayimenera amaraso abandi bakaza bakayiyitirira bakashaka kubatishyize ku ngoyi tuno umunyarwanda uri kuri FPR nanu keretse abandi bari mu bikari byabo bari gusahura bari kujya gutanga amasheke y'ubusa warabyumvishije ngo basahure uyu munsi nibwo namaze mvugana n'abantu mu gitondo nimugoroba da uri kujya kuri konti ugasanga n'amafaranga ari wari ufite miliyoni 8 bagasanga hamwe eshatu ntiwarekaramo kurekarama barakwigizanya uyu munsi rero inshuti yanjye Jean Paul dukomeze duhaguruke dutere imijugujugu impyisi dukubite shatani dukubite imijugujugu nzi neza ko umwaka undi mwaka igihe nk'iki ngiki dushobora kuzaba turi gukandagiza ikirenge mu byiza ni simbizi ni inzozi ariko nge mfite inzozi z'uko abanyarwanda bagiye kubyara bagaheka inzozi z'uko umunyarwanda uyu munsi yamaze kwiganzura buri munyarwanda wese uri hanze n'uri mu gihugu ari gushyikira insinzi byanga byakunda kuva aho kwa FPR ngo n'ubufindo byarahanuwe n'ubufindo n'ubungubu ikigaragara ni iki uyu munsi nimba Amerika itari kwivugisha ngo yabafatiye amaruka ariko niyo yabahetse ishobora kuba yarambiwe ibabwira ibyo bakora akagira rukontre yabarambiwe yabajugunye ngo nukonja cyangwa ushyire mujugunye ibyo ni Yezu wabivuze FPR yarabagaburiye ibigisha inama ibigisha kwiba barica bararangiza uyu munsi barayirambiwe n'ubufaransa bwabarambiwe hano ni incayi babarambiwe mudufaranga badufunze atuko dufaranga babonaga badufunze ngo ni serumu harya yari serumu ikimenyimenyi abazungu bose impamvu bayivuyeho ni amakuru numvise naganiriye n'abantu ngo bakuze bati
ariko se FPR kwitandaraje ati turi mu muryango w'ubu bya Cogam kayobora Cogam bati turi mu bihugu bya Bufaransa bakayobora ibihugu by'Ubufaransa buryo abaze kugira ngo nibicucu ubwo ari bicucu niho bayiboneye ko ari zero nabajura nababeshyi nabashukanye ntabwo bari serious ubwo nituza kujya kuri sije yindi ikakaye ubwo najya mvuga uko mbibona ariko jewe nibere mu mutuzo ndanezerewe bajya baduhiga ntibagishoboye kuduhiga uretse ziri nyambuga ziri hariya zica bene babo n'ibyuma n'ibyuma bari gukoresha ariko nta politike yo kongera kohereza umusirikare ngo uje kwicuma no buri muntu wese atinyuke ahigwa muhigaga na gufata umufata umukacire uyu munsi wahigaga wahigwaga abo muhigi nawe kikintu nabwira abanyarwanda bavana amaguru bubitse mu mitwe bashyire ku karubanda bajye ku karubanda bahigane n'izo ntuzo reka ndekera aho ngo bamenya ngiye gutuka urakoze cyane iri mine ibyo uvuga ni ukuri abanyarwanda bakwiriye kwirwanaho ababica bagomba nabo guhangana nabo ntabwo bagomba kubarebera gusa ngo babica ariko kandi uranekoze kuko wagira ngo wari wasomye muri agenda yanjye nari nanditse mbere ntigurika ikiganiro bimwe mu bintu koko bigaragariza n'amaso y'umunyarwanda ko mu FPR irimo gusenyuka mu kintu rero uvuze gikomeye cyane ni icy'abaturage uburyo barimo kuyivaho burundu icyo kintu cyari nari nagisize ku mwanya wa mbere abanyarwanda igikomeye si uko abazungu bariya ningegeranejo mu gitondo bakongera bagakata ikorosi bakongera bakavata ariko tubumvikanishe turebe uko bigenda abanyarwanda igikomeye ni uko abanyarwanda bamaze kugerwa aha ngaha na FPR barabavaho buri munsi ibimenyetso nabyo turabifite ntabwo ari ugupfa kwivugira murebe abantu bakurikira radio murebe uburyo abantu batanga ibitekerezo murebe tufashe nk'urugero rwa radio Kampa nkababwira ngo 60% by'abakurikira radio Kampa bari mu Rwanda bicaye mu Rwanda hariya icyo ni ikimenyetso gikuru gikomeye kikwereka ngo nubwo babahiga noneho uratekereza baramutse batabahiga abanyarwanda badukurikira ukuntu baba bangana ariko muri uko kubahiga muri uko kubumviriza muri uko kugira ngo baremera bagakora uko bashoboye kose muri uko kuzamuriza internet akaba aribo baba ba mbere kuza kumva ibiganiro tuvuga niba dukoze ikiganiro 10,000 bikareba ikiganiro ni ukuvuga ngo 600,000 by'abanyarwanda biri mu Rwanda biba byumvise ikiganiro tuba twatanze n'abantu benshi udatekereza ko ari abantu bakeye kandi ubwo gikomeza kwiyongera FPR yaje ishora intambara mu bantu yo itsindisha urupfu ibanza kwica abantu kugira ngo itsinde ariko twebwe twahisemo ubuzima tubanza kwigisha abantu iby'ubuzima kugira ngo dutsinde FPR FPR kugira ngo itsinde MLND yahisemo urupfu ikoresha urupfu twebwe rero kugira ngo dutsinde FPR twahisemo ubuzima kugira ngo twigishe abanyarwanda tubigishe ko amaraso y'umuntu arinda korwaho urupfu ruve mu Rwanda icyo rero kirimo kiragenda gifata umurongo ikizakurikiraho ni ukwirukana abicanyi babandi baje nyine bazanye urupfu kubakuraho tukabatumura tukabigizayo bakagenda bakica hariya ku gasozi bakareba uko igihugu kiyobora igihugu kimakaza ubuzima urakoze.